Nicyo wabwira itorero ryawe abantu bakurikiye nabo ndazi ko ari abantu bakurikiye ni iyihe message wabaha? Nababwiye itorero ryanjye ndarikunda kuko niho nakuriye rero ndarikunda kandi nzakomeza ndikunda n'abankurikiye bose Imana ibahe umugisha. Nongeye kubaha ikaze cyane mwe mudukurikiye muhere hirya no hino ni Shiro TV nkuko bisanzwe njye muri kumwe n'ubundi ni Jackie Flower. Banje kugushimira ko subscribe na utareye kuri wa nkibutsa ko wayikora na wanti subscribe na kazogera ku ruhande undi ibigano byose dushize kuri Shiro TV bikakugeraho nta kibazo. So rero uyu munsi none ndi kuri Shiro Prayer Mountain nkuko mubibona ni ku munsi wo ku cyumweru aho habaye igikorwa cyo gutumira abana bagiye batandukanye bagaragaye muri Star for Jesus. Ni igikorwa cyateguwe na Shiro TV Rwanda ariko gitewe inkunga na Shiro Prayer Mountain nk'itorero aho turi umuyobozi waryo mukuru Bishop Oliver Murekatete akaba yaragize mu ruhare rukomeye ko gushyigikira abana bagiye batandukanye bafite impano zitandukanye baturutse hirya no hino mu matorero atandukanye. Uyu munsi rero nabazaniye umutumirwa wanjye n'umwana mwabonye wagaragaye kubwo impano yari afite yo kuririmba ariwe Esther. Ubu rero niwe ngiye guhamagara akaza ubundi tukamubaza uko yabyifashemo aho yari yatumiwe muri Shiro Prayer Mountain aho yagaragaye ari kufatanya na worship team yaho baramye Imana banayihimbaza. Rero ni ibintu mbese bishobora kuba hari ukuntu yabifashe rero niyo mpamvu twifuje kugira ngo tumuganirize nawe twumve amavamutima yiwe. Murakoze. Nk'uko rero narimbabwiye uyu ni umutumirwa wanjye mubona aha ngaha umwana mutoya ushyira umujene ariko ufite impano atari uko yabyigiye ariya mpano Imana yamwihereye. Tuguhaye ikaze cyane. Yego murakoze. Ongera ijwi wibwira abantu badukurikiye ese uri nde wanifuza kumenya uwo uriwe? Murakoze. Nitwa Oase Esther nkaba nsengera kuri yari Kacyiru nkaba mfite impano yo kuririmba. Wow, waravuze yitwa Esther akaba asengera kuri Kacyiru kafite impano yo kuririmba. Nkuko mubibona rero ni umwana mutoya yagaragaye muri mu marushanwa ya Star for Jesus aho yari afite impano yagiye aririmba indirimbo zitandukanye akanagenerwa n'ibihembo bitandukanye n'abantu bagiye batandukanye. Ese Esther aho rero bakubwire kuzaza guteranira kuri Shiro Prayer Mountain wabyakiriye gute? Nabyakiriye neza. Umvishe se ntabwo agize ubwoba kuko wenda waririmbye cya gihe atari abantu benshi cyane no kumva muri church. Ese ni ubwa mbere waba ugiye guperforminga muri church? Oya. Ntabwo ari ubwa mbere? Usanzwe noneho ujya kuririmba mu matorero atandukanye? Yego. Ntibajya bagutumira? Yego. None se bamajije kuguha stage hariya waririmbye umvishije ugeze imbere y'abakristo umvishe bimeze gute? Numvishe bimeze neza kuko nyine abantu bari bahari ntago nyine n'abantu basa nk'aba nyine n'abantu beza ntago nabatinya. Utinya abantu bameze gute none? Aya n'abantu ninde n'abantu utinya? Ese Esther kuva wava muri cya gikorwa wabaye mu cya Star for Jesus aho hari n'ibihembo n'igikombe n'amafaranga sibyo? Ese nyuma yaho wumvishije wifuza kuba Esther uwuhe umeze gute? Wumvaga ukiri wa wundi wakira cyangwa bushe hari undi rwego wazamutse? Nyine wumva bihindutse ariko uba ntaho uragera nyine. Twatandukanye ufite n'ubundi ndirimbo zawe? Yego. Wabarashe kujya muri studio? Oya ariko ejo bundi nzajyayo. Ubu ngubu se nyuma yo kiriya gikorwa hari izindi ndirimbo waba warigize wunguka zindi? Yego zirahari ndikozishaka. Umaze kugira nk'indirimbo zingahe? Ebyiri. Ebyiri gusa? Niki wabwira wenda abandi bana mwabanye muri cya gikorwa? Ese haba hari abaci? Ese hari umwongeye kujya muhura mukaba mwanaganira cyangwa bakaba banabwiye ati ngiye sinzana bisubiramo agacika intege? Hari umwe mwarigize muhura? Oya ntabwo bigeze bavuga ngo ntabwo bazacika intege ahubwo barambwiye bagomba gukomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo bagere ku ntego zabo. Uyu munsi rero wumva uri kwiha nk'igihe kingana gute ubwawe kubitekereza? Wumva ushobora kuzaba warakoze nk'indirimbo zawe zingahe nimba ari album cyangwa ari nk'umubare w'indirimbo runaka? Wumva uri kubiha nk'igihe kingana gute? Muri vakansi. Vakansi yajyari? Vakansi ya nyine tugiye muri vakansi y'uyu mwaka. Muri soza umwaka mu kwezi kwa cyenda? Yego. Wumva ari bwiza ajya muri studio ugakora album? Birashoboka ariko nshobora na mbere yaho kuba naragiye muri studio.
Okay. Ababyeyi bawe rero bamaje kubona ibikorwa wagezeho baba barakomeje gutera kuhaje bakomeza kugufasha cyangwa bacitse njye akubwiye ati banza wige ubanze ukurikira amasomo byari bimeze gute? Ntabwo banje intege gusa nyine byose ndabikora. Kwiga nabyo ni ibya mbere kandi no kuririmba bakomeza nyine bakantoza. Okay. Ni kirero babwira abantu bakurikiye Shiro TV. Nababwira ngo ndabakunda bana bagenzi banjye ndabakunda kandi nabo bajye bakomeza intego zabo mpaka bazigezeho. Okay. Niki wabwira itorero ryawe abantu bakurikiye nabo ndazi ko abantu bakurikiye ni ihe message baba? Nababwira itorero ryanjye ndarikunda kako niho nakuriye rero ndarikunda kandi nzakomeza ndikunda n'abankurikiye bose Imana ibahe umugisha. Turagushimiye cyane. Yego murakoze. Ndagushimiye cyane wowe warudukurikiye nkuko Esther wabwiye ibintu bitandukanye vuba hangaje kubagezaho umuzingo wiwe wa album y'indirimbo dukomeze tumushyigikire. Abifuza kugira icyo bamufashaho mwabwira Shiro TV ikaba yabahuza nawe kandi ndazi ko uyu mwana hari ahantu azagera kuko burya Imana iyo igushyigikiye ibintu byose bigenda neza. Rero nasoza mbashimira cyane mumuhora mudukurikira kenshi nkwifuriza ibihe byiza kandi nkusaba umugisha ku Mana. Imana ikomeze ibongerere kandi ikomeze ibahe imbaraga mu byo mukora byose, mu byo mugambira byose. Imana ikomeze ibane namwe. Ndabakunda cyane nkwibutsa kora subscribe, like, share ndetse na comment. Ibyo byonyine nukuri aho ngaho tuba turi kumwe. Ndabashimiye cyane ni Jackie Flower nkuko bisanzwe. Nasoza nkomeza kwifuriza ibihe byiza. Imana ikomeze iguhe umugisha. Murakoze.